Iyo nka ni umugeni baka. Ni umugeni, ni umutima w'umugeni baba bari kwaka. Baka umugeni. Yes. Ese ni inka bwoko ki? Ni inka nyabaki ugiye kutugezaho? Oya, ni inka nyine uko uzi inka. Inkabuka. Inka mba. Ni inka. Yes. Ngaho. Hanyuma iyo nka rero, yo wayanditse igitekerezo gikuye ku ki? Wari ugamije gutanga ubuhe butumwa? Tunyurizemo mu ncamake mbere y'uko utangira iyo nka. Iyo nka, igitekerezo ahantu cyavuye, naricaye numva abantu bakuru barimo baraganira, noneho baravuga ati, numva bazanyemo buriya iyo ngiye kwandika igisigo, akenshi na kenshi ngiye nandika ashingiye ku bitekerezo by'abantu, nge ibyo numvise, ibyo ndi kubona. Ni ku ngingo yo gusaba ba mugeni. Yes, noneho ndavuga ati: "Si iki gisigo ntabwo nagikora kikaba cyafasha abantu mu misango y'ubukwe?" Uri kumva? Noneho mba nyanditse uko nguko. Yes. Muri make iyo nka ni inkwano baka umugeni. Iyo nka ni umugeni baka. Ni umugeni, ni umutima w'umugeni baba bari kwaka. Baka umugeni. Yes. Mwaruta mwayi wampaye banga biyo nka nkayinikiza soko idasumbwa, ngabo y'isonga ngiri baririmba akati kadasangirwa. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize rugore rugoga rurimo rugomba mbarishingira musengo iziyoboje urushyi intambwe. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize nzajya mpora nkwirahira. Erega buriya na sogokuru yarambwiye ati: "Iyo umuntu aguhaye iyo nka aba akurutiye ukugabiye amagana." Naho nanjye nazakugabira. Wanga biyo nka nkayinikiza mwaruta mwayi, wanga biyo nka nkayinikiza ko nazakugabira amagara magana yo ko nazayahaye. Wanga biyo nka nkayinikiza gabira iyo nka nyinikize, ntago ari ukukwikiza. Gabira iyo nka nyinikize mwaruta mwayi, wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize. Rega no mu muco wa kera niko byagendaga, bagasaba, bagakwa, ndetse bagakora n'indi mihango, bagakwa inka. Erega nawe nemeye kugupa amashyo yanjye, nanjye nyemerera ungabire iyo nka nyinikize. Wanga biyo nka nkayinikiza mwaruta mwayi, banga biyo nka nkayinikiza ko nazagukorera icyo ushaka, nazakora iyo bwabaga, nta kibi cyazigera kikubaho. Nazemera nkaraguza, nkakwinda, nkakwerera indi kugira ngo ukunde ubone amahoro. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize. Buriya yaturutse kuri Gafomo, Gafomo mwene Gihanga ngoma ijana. Wanga biyo nka nkayinikiza mwaruta mwaye, wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize, ntago ari ukukwikiza. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize, kandi nutayingabira humura ntago ngutota nk'ugutegeka, ndayigusaba ku bushake bwawe. Nunyemerera urayimpa, kandi nutayimpa urampara, urampara, urambura, uraheba amagara yanjye, izina kwanda muraryibagirwa. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikiza, umutima utararushaho gushenguka, ushenguka, ushenga barabanzi banyote bose. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize muri zaboro, muri zaboro wajije aboro. Wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize, ntago ari ukukwikiza, ntago ari uguhimbahimba, ntago ari bimwe by'ubu ngubu ngo ni ugutwika. Wanga biyo nka nkayinikiza mwaruta mwayi, wanga biyo nka nkayinikiza ngabira iyo nka nyinikize. Na sogokuru barayimugabiye, none yabashije kunyibaruka, none ubu nanjye ndaha ni njyewe uri kukuvuga, ni njyewe uri kukurata. Ntago ndi kugutaka bimwe bisanzwe, ntago ndi kukwaka bimwe bidasanzwe. Wanga biyo nka nkayinikiza.